Bwana. Urukundo. Ninde waguhaye inzoga? Urukundo. Kanumba. Ase winanyihumurizaho utananukira. Ese kankubaze, ubundi abahungu b'abakene ntabwo mwakwiye kujya mugira urukundo, mujye gutesha abana b'abandi umutwe ngo muri kubakunda mudafite agaciro. Reba nk'iri zuba wanyicishije, uri kumva? Na Ariko bushobozi ufite bwo gusohokana uzi ibihe byiza umuntu. Tugirira hano hantu. Ibihe? Ibihe byiza tugirira hano hantu hano Ibihe byiza nta byo muntu kwicwa wapfa n'izuba? kutubona. Se ibihe byiza byo kwicwa n'izuba? Oh my God, kuki namenyanye nawe? Asigaye ari abakungu bafite amafaranga. Dore nsigaye mfite phone, nsigaye Ariko se nacinga, amezi bro. 6 ashize uvuye ku ishuri, uzi ubuzima bw'ahantu hanze? Urabuzi? Kandi narabonye Hano ubuzima bwiza hanze buri hari hano ubuzima hanze. bukomeye, urabizi, nta Bukomeye. kintu nakora. Wowe impamvu bugukomerera, Ah, umwanya wawe uwuta mu bintu by'inkundo. Wowe ushaka amafaranga, gukunda ubireke. Uzongeye gukundana ariko ufite amafaranga. Icya mbere cyo ntiwabasha gushokana chéri wawe, sibyo? Kandi unishyire mu cyimbo cyanjye. Ibaze ufite umuntu mukundana atana.